ibyo mvuga ubutinganyi bugaragara mu bihaya Imana nuko njye ubwanjye nabwiboneye narabwiboneye mfite amakuru y'ibyo nabonye nabonye ibyaha bikorwa n'abantu batagombye kubikora hari cyo ushobora kuvuga uti nacitswe ushobora gucikwa ejo ukagwa mu cyaha ugasambana ugasambana ko wakuruwe n'umugabo cyangwa wakuruwe n'umugore ariko none uguye ku nyamaswa ubango uwaguhaye imbaraga zo kwiyita icyuri cyo izo nizo zishobora gutuma wowe ubwawe ubasha guhagarara ukemeza ikintu giharanye n'ikijambo ry'Imana rivuga yego ubango niba uyu munsi ashobora kuba umutagatifu k'umuntu kugira ngo abe umwere agirwa n'umuntu kandi umuntu umutagatifu cyangwa se umwere ari Imana Bakoze cyane abadukurikiye abatureba inshuti zacu zaba inshuti zanjye mwese Imana ibahe umugisha mu byukuri wenda avuze ngo ndi mama wa pasiteri ariko ntago ndi mama wa pasiteri ariko ndi mama wa pasiteri ubwo ndi umugore wa pasiteri nkaba no mu pasiteri ni imvugo yavuye muri Congo bakunda kuvuga ngo ni mama wa pasiteri ariko ngiye nkunda kuba nezerwa nuko ndi umudamu wa pasiteri kandi nanone nkanishimira n'umuhamagaro Imana yampaye ko ndi umushumba nkorera umurimo w'Imana mu itorero bita Getsman Ministries aho niho mberemo umushumba niho dukorera umurimo urakoze cyane kunyakira abadukurikiye twese ubuhamya bwanjye ni burebure urugendo rwanjye ni rurerure mu buto navutse nk'abandi bana mvuka mu bana benshi turerwa mu bana benshi turakura kugeza igihe rero mu myaka mikeya cyangwa se mito navuga mu myaka 15 aribwo njye muri jyewe bitewe n'urugendo mu muryango wanjye uko warubayeho mu buryo bwa gikristo wari waratojwe gusenga uvuze ibyo bitangane ntabwo nguciye mu ijambo mu muryango wa gikristo tuzi ko hari amatorero menshi n'amadini menshi cyane hariho navuga ngo hari ADPR abapantekote abadivantista abagaturika abantu bose bemera ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ndetse bwacu nanjye ndimo twemera yuko turi abakristo wabaririzwaga cyangwa se wabarurirwaga mu muryango wa Kristo narumva mu muryango wa Kristo ariko babarirwa mu idini aryo dini ry'abakatolike ni idini rero za ADPR Methodista Assemblée de Dieu za Restoration za Temple na amatorero yabavutse ubwa kabiri rero nabarirwaga mu idini aryo idini rya Katolike rero ndedwa mu rwego uburyo basengagamo ni nako batuyoboragamo rero uko bari babyinjiyemo cyane none nge nabarushije agatambwe cyane noneho ndatera numva muri njye ko ngomba no kugera kuri uwo rwo kwiha Imana nk'abamasera yego aho rero niho ngira ngo dukomereze ubuzima urumva ntago dushaka yuko wenda ena nabyo tuzabigarukaho ukuntu umwe arimubayeho mu muryango niba tutaba twinjiye mu buzima ariko ntago dushaka naho twabwiye abakunzi ba yuko tugiye kuganira na madamu wa pasiteri wakoze kudukosora twe twari tuzi uko ari mama pasiteri nk'uko twabimenyerejwe nuko twabihamagara nuko twumvise babihamagara noneho turashaka kugira ngo utwinjize mu rugendo none rwo kuba maseri noneho ugende utubwira yenda mu buzima bwo kuba maseri byari bimeze bite duhe ishusho yo kwinjira mu maseri no kugera mu maseri byari bimeze bite jamu n'ibyamu ishusho iragaragara kuko yo mu maseri hanze ntagaragara nk'abandi hari umwambaro mpuzangano yabo ya uniforme hari uburyo myitwarire yabo wabara abakristo katolike nyine waunde kugeze kuri kurundi rwego rwa rundi bateguramo kuba mu muntu nyine ukomeje nejo nzava mu mutagatifu urwo rero ni rwo nayinjiyemo mu buto bwanjye ndahaba abasenga nyine mu mbaraga zabo ariko mvuga ngo wenda birashoboka ko nubwo nari mpari narebaga uburyo basengamo nanjye na nkumva ariko nsengamo ariko nanone nkaba mfite indi nyota hari inyota natewe iyo nyota ntasobanukirwaga ariko
yasoya yari fite ikisobanuye yari fite ikisobanuye ko byatumaga buryo uri ahantu ntunyurwe nuko hari ikindi kintu cyandi gihari noneho muri uko kumva ko nyotewe niyo nyota byatumaga ibyo nigishwa rimwe na rimwe hari ibyo mbonamo nk'amakosa nkabonamo nk'amakosa no kuba wenda nari mfite umuryango wanjye bamwe bari abapantekoti none ukora ko kuba ari abapantekoti ukuntu bari basobanukiye ijambo ry'Imana hano ukuntu bari basobanukiye imvugo y'Imana muri kwa gusenga kwabo kwatumaga basoma Bibiliya ubwo umukatolika badasoma Bibiliya ngo anayisome cyane abafite amasomo yateguwe amasomo azigishwa icyumweru cyangwa umwaka bazwi ariko abapantekoti bari bafite buri munsi uko bwije n'uko bukeye yabaga afite guhishura no kumenya bitandukanye nuko twe twatuze none rero wenda navuga ngo hari igice kimwe cyo kubansengeraga none ngezemo simbashe kumva ibyo ndiho mbwirwa niba koko bifatika none bikaba ngombwa ko ngerageza gushaka wenda ibyo bambwiye bati noneho niba muri Bibiliya wizera ari Bibiliya ntagatifu uyemera ngerageza urebe iri jambo uraribonamo nuribona murasanga rimeze gute rimwe nkagenda nkabonamo amakosa amwe namwe cyangwa se hahandi narindi nzi ngo nagezeyo ngasanga harimo ibitameze neza koko numva atari byo rero umpa ndahaba muri uko kuhaba biza kugera igihe ngombwa ko Imana ibona ko atari ngombwa ko mpakomereza ahubwo impubundi butuma bwo kwakomereza mu kuhaba rero ubuzima bwo kwihaya Imana ntabwo nabanga ubuzima bumeze nk'ubw'abandi oya buriya hari ubuzima uburyo ububayeho uburyo ubutozwamo discipline warahawe harimo kubaha cyane ariko ukubaha utarimo kubaha Imana ubwo kubaha umuntu aha uvuze mu byo kubaha umuntu nibuka ntuza icyegeranyo papa baherutse kumukorera cyangwa se we yivugiye yuko abatinganyi bagomba kwemererwa ubutinganyi ese ntabwo ibyo bintu byo kubaha umuntu ntabwo byaba bifitanye isano n'iyindi n'undi mwuka ubiherekezo utari mwiza utari umwuka w'Imana nkuko twe tubabona kubera ko n'abantu baba batinyitse kamemo nkuko umuntu abibona abona ari abantu batinyitse ese ntabwo haba icyo kintu tugiraho amatsiko kugira ngo tumenye kwera ko umuntu yatakiri atari mu kintu yifuza kukimenya ese waduhishusho wadufasha kwinjira mu rugo buzima bw'abihaye Imana uko byabaga bimeze murakoze cyane urakoze cyane Emmanuel ushingiye ku cyuvuze nanone papa yitwa nyirubutungane yego yego fango musenyeri yitwa nyiricyubahiro papa yitwa nyirubutungane nubango umuntu witwa nyirubutungane nuko abafite kuba hari cyo yavuga ndabona nakwita mu Kinyarwanda abavuga rikijyana afite uburenganzira bw'ikintu mbese abavuga nka afite akanwa kameze nk'akimana nk'akimana uko ni nyirubutungane urumva aratunganye noneho ukaba wakwibaza ese uyu muntu nyirubutungane avuze ijambo ariko ijambo rihabanye n'ibiri muri Bibiliya yego kandi ni umuntu w'injijuke watorewe umwanya ubona ko uwo mwanya yawutorewe awubereye none avuze ikintu niba avuze icyo kintu utekereza ko adafite aho gikura yego aho agikura rero nkawe wabayemo twinjiza aho hantu aho niho dushaka kugira ngo tugere n'ababa bariyo kugira ngo babashe kumenya uko bitwara mu bintu yenda hari abantu batabyumva batanumva n'ubuhamya bwawe wenda njyewe narabwumvise niyo mpamvu naje kuri kamera kugira ngo mbinjize bya bindi koko basanzwe bumva by'impuha babyumve noneho by'ukuri nk'umuntu wabaye kandi utari kubasebya wakiriwe no kuba umwe mu bayoboye itorero uyu munsi wa none wenda mbigezeho nubwo ntari nabibabwiye ariko nubwo ari umudamu wa pasiteri ariko nawe ni umushumba noneho agiye kutwinjiza umuntu nk'umuntu w'Imana wari muri ubwo buzima agiye kubutwinjizamo neza twinjizemo neza utubwire ni gute byakorwaga ni gute uwo mwuka ni aho hantu ivomo ry'ibyo bintu bazana cyangwa se bafata kugira ngo babitwe ba nyirubutungane niri muri make niri hevomo ni he bavoma izo mbaraga bazikurahe zo kuba ba nyirubutungane kandi nyirubutungane ari Imana nyiricyubahiro ari Yesu twinjiza abantu murakoze izo mbaraga ni imbaraga z'ubwibone nabaye ni imbaraga z'ubwibone imbaraga z'isi mbona nta muntu udafite umuyobora nta n'umuntu udafite ikimukoresha bivuga ngo uwaguhaye imbaraga zo kwiyita icyo uri cyo izo nizo zishobora gutuma wowe ubwawe
ubasha guhagarara ukemeza ikintu giharanye n'ikijambo ry'Imana rivuga. Yego. Yego. Uvuga ngo niba uyu munsi ashobora kuba umutagatifu k'umuntu kugira ngo abe umwere agirwa n'umuntu. Kandi umuntu umutagatifu cyangwa se umwere ari Imana. Imana ishobora kumenya umuntu ikarondora umutima w'umuntu. Ariko umuntu akabure utegura akavuga ngo nshingiye kuri ibi nibi nibi nibi, nshingiye ku mirimo myiza, nshingiye ku byo mwakoze uzabiki. Tugutoreye kubiki. Yego. Umuntu akitwa imbaraga akiha imbaraga zimwita ngo ni nyirubutungane. Yego. Kandi akiri umuntu. Paul yavuze ngo tukiri mwisi dufashe igihe mu ntambara. Yego. We akumva ko hari urwego rundi yarenzemo. Navuga rero ngo buriya umwambaro w'umuntu uko yambaye imbere hari umwenda twambara ko utagaragara kandi ni umumaro. Ariko uyu mwenda w'imbere nshobora kuwambara umeshe cyangwa utameshe. Ni nako rero navuga ngo buriya buzima bwababamo ni ubuzima inyuma hagaragara nk'ukuri. Ariko gutwikira ikinyoma kirimo imbere. Kandi iki kinyoma kirimo imbere kibasha kuyobora ukuri. Ni nacyo gituma abana bato batarimo imbere badafata n'ibyemezo. Bo ntago bazi ukuri kurimo. Ehe, uko kuri kutwinjizemo noneho rero. Ntago kuri kose n'umwe nako nana kuvuga. Kuko nabanyiri bwite ntibakuvuga. Ni ikintu kimaze imyaka myinshi bapfukiranye. Niba bwe papa yari cyaka avuga ngo abatinganyi bikavugwa. Ko bashobora ari abantu nk'abandi bashobora guhabwa uburenganzira. Ariko hakabaho icyegeranyo cy'abandi basenyeri bagahita bagitwikira bakagikavaringa bakagihindura ubusa. Sibyo. Bakaba ati ntabwo ari we wabivuze bakabyitira abanyamakuru ko ari we washobora kuba abana bivuze. Yego. Bivuga ngo nuko ibyo yavuze biharanye n'ibyo bo ubwabo bamwe bashaka bitewe n'imico y'igihugu kimwe. Ariko muri we icyo yavuze afite impamvu yatumye akivuga. Aha. Aho rero niho nshaka kugira ngo twinjire. Noneho ubwo urumva yuko twakoze ku mpande zose, ariko ndagira ngo twinjire noneho mu buzima bwawe nka masera wari wihaye Imana wo kuba umubikira. Watubwira buryo ki imibereho yawe mu magambo make y'ukuntu byari bimeze ukomoje kubutinganya. Ese mu amasera we wabaye mu myaka wabayemo nubwo uri buze kwitubwira kugira ngo nabadukurikiye nabo bamenye ukuri bave mu rungabangabo bere kuhora babaririza ibyo batazi cyangwa se bagakurikira ibyo batazi bave ku giti dore Imana ikora igakora ibitangaza. Uri mu bamasera ni iki kintu wabonye nawe ubwo kikagutera ubwoba watinye ukaza ukavuga uti ngiye mu itorero ry'umwuka ntangirana ubutumwa n'abanyamwuka ngiye kuva kuri aba bafata ibyemezo bafite umwuka ubiherekeje watubwiye ko kuri kose utakuvuga ariko hari ukuri wavuga uko maje kubutinganye tubwire ubwo buti ubutinganye mu bamasera byari bimeze bite ho nabubayimo se ni mu mapadiri cyane bo mwasengere gusa tubwire tunyurire muri make ahari abantu habona uruntu n'ibyaha birahaba kuba jyewe narindimo nkashobora ko hari ibyo nabonye bitanyuze bitewe n'uko icyo nigishwaga atacyo cyanakorwaga. Iyo mvuga ubutinganyi bugaragara mu bihaye Imana nuko jye ubwanjye nabwiboneye narabwiboneye mfite amakuru y'ibyo nabonye nabonye ibyaha bikorwa n'abantu batagombye kubikora. Yego. Hari cyo ushobora kuvuga uti nacitswe ushobora gucikwa ejo ukagwa mu cyaha ugasambana ugasambana ko washobora n'umugabo cyangwa kuruwa n'umugore ariko none uguye ku nyamaswa iyo nyamaswa igukuruje iki ukurujwe n'umugore mugenzi wawe. Yego. Izo mbaraga zivuye hehe isi mbaraga ziguha kujya gushaka igikoresho cyakozwe n'umuntu gishushanya igitsina cy'undi muntu ariko icyo kintu kemera kukigura nuko ari ikintu bwa watekereje kandi kubyitekereza wambuwe bwa bumuntu wagenewe n'Imana. Yego. Wagenewe kugomba gushaka ukaba muri ubwo buzima wiha umugore wacyo wiha umugabo wawe nta cyaha kuza muri aba ngo kurongora ko bashakanye ngo nuko kabanduze. Yego. Ariko noneho harahe gukoreshwa izindi mbaraga zindi kwera gutinya bya bindi wasezeranye huti ndabivamo barambona gute ibyo ugasanga rero imwe na rimwe bamwe banyiri ubwite barabizi ko bikora ariko ari cyaha. Uyu munsi mfite message za bamwe babikoraga babihaye Imana bareba babivamo bitewe n'uko ngerageje iyo tugaragara ni kuki ikintu gikora kandi uzi ko ari icyaha. Yego.
ati ni umubiri umubiri rero nta gukoreshwa gutyo ugomba kuvamo cyangwa se ugafata umwanzuro imbere y'Imana uri isugi nako imbere y'abantu wasezeranye isugi n'ubumanzi ariko imbere y'abantu barakona nk'umuntu mwiza ariko imbere y'Imana kwiza abagabo ryamana nabo izi abutingana nabo izi nyamaswa usamba nazo izirari ryawe irabizi ese igikwiriye nuko twemeza abantu cyangwa gikwiye nuko twemeza Imana yego aha aho hantu ni heza cyane ugeze ndashaka kugira ngo noneho ni gute umuntu twebwiye tumubonye tubona ari intunganye kandi naba nuko avuga azana ibintu rwose ukabona azanye inkongoro ukabona ngo ari kumanura umubiri wa Kristo kajya mu mubiri akahuza nura mutsima turya kuri altari akazana inkongoro y'amaraso akayavanga na y'amaraso ya Kristo ari umutinganyi ibyo bintu bikorwa gute ni gute abantu babiboneramo umugisha kandi uwabitanze afite ibiganza byanduye Byongi byo impamvu bivuga nuko uzi imbaraga z'Imana wazishuriwe wazimenye ariko iyo umuntu akiri mu mwijima abari mu mwijima nicyo cyatumye Yesu yaje yaje kugira ngo abera abari mu mwijima umucyo yego nubanga umuntu wese urwego abwirizamo ubutumwa buhwanye n'ubwo yigishijwe yiga mu iseminari akigishwa amategeko ya kiliziya akigishwa imihango byose akabikora ne ushobora kwemera ko padre ashobora gusoma misa kandi akemera Imana bibaho akaba ashobora kuba yakora imihango akabikora rwose yanasinza nanyoye yamara kunywa akagenda kandi urabizi ko umutambyi wese atagomba gukora kuri vino ariko akanywa ibyo murabizi ko muhura nabo mu kabari akaba yanyoye akaza kuko ni imihango ari wayobora ntago ari ikintu kimurimo nyine ngo rero giye umugisha mwuka wera cyangwa roho mutagatifu akamugenderera abasha kumukomanga akava muri cya kibi ariko igihe atarahura nawe ngo bamwizera bate nta uramubabwira yego aho rero niho dushaka kugira ngo ubabwire Imana bave ku giti bamenye Imana nyakuri nkawahoze mu amasera uzi imihango n'imigenzo yakorwagamo hariyo tutaravugira kuri kamera kubwo impamvu z'umutekano wa Madame Pasteri ndetse kubwo impamvu z'itorero ashumbye no kubwo impamvu z'igihugu cy'u Rwanda dukunda cyane watu mbese twinje none ni gute uwo muntu ni niki wabwira abantu biyoberanya bakigira intama kandi ari amasega ryana ijambo ry'Imana riravugwa buri munsi dufite ubutumwa bwiza bubaca ku macano menshi buca no kuma n'abapasiteri barabwiriza n'abandi bantu bose barabwiriza na bibiliya bwayo barayifite nabwo mu rwandiko rwagombye kubayobora rimwe na rimwe hari igihe uvuga ikintu umuntu wese akakita ubushize arabyo navuze mvuga nti imva ziba mu nsengero muri za kiliziya bamwe baranabihakana ariko hari amadiyoseze amwe n'amwe musengero ntago ajya ahambwa hanze musengero ahambwa mu kiliziya n'imbere musengero ahambwa mu kiliziya n'imbere ahambwa iburyo ahasomerwa ivanjiri iyo reka tuzi bamwe ndabadukurikiye muzagenda mugera kuri katedrali y'i Butare mukajya kuri katedrali y'i Kibungo izo zonyine ebyiri mugasanga ntamba zirimo za musenyeri ziraho muzamenye kombesha utundi tuntu duto cyane ko yagiye no kubashingura twese turaza nk'inshuti z'imiryango rero hakabamo utuntu turaho ariko nibyo bamubwira ngo abantu bakeneye kwizera ijambo ry'Imana iyi ririyo bakayisoma ku manywa na nijoro ikabasha kubabera umucyo Yesu akakubera umucyo ntuhagarare gusa ku mahame hari abantu umuntu ajya yicara akavuga ngo ugasanga umuntu atinze ku gitambaro atinze ku gitambaro atinze ku maherena nibagera muri za kiliziya bazahasanga mo imva za musenyeri bivuga ngo niba umuntu agomba kuba iyo umuntu yamaze gupfa aba yamaze kuba nta kintu aba agomba gusubira mu gitaka nta kintu aba kimaze ni umuzimu kuki uwo muntu bamusengeraho kuki uwo muntu bamuturiraho ibitambo kuki baturimo umugati na divayi byejejwe imbere y'imva y'umuntu wowe ni gute noneho nta n'impamvu yo kwiga tujya gusenga mu nsengero cyangwa za kiliziya tujye mu marimbi dukorereyo amateraniro duhimbaza Imana tubyinire Imana yo mu irimbi umuntu n'undi
ntabwo umuntu agirwa umutagatifu n'undi muntu. Ntabwo umuntu agirwa umutagatifu kuko umuntu afite ubuzima bwe bwihariye. Bwihariye. Rero iyo umuntu yiceka kugena ngo uzaba iki, kandi wanze kugushyira hariya, ugasoma misa, ubizi ko ibyo kuvuga atari byo. Ibindi hamvuga mfite abapadiri, mfite ababikira, beshi. Muri iyi minsi rero bampamagara bavuga ati turambiwe iri binyoma. Yego. Turambiwe ibihe turimo. Turambiye gusenga amasengesho twateguriwe atari amasengesho twivaniyemo. Isengesho wateguriwe n'umuntu ntabwo ryaguhindura. Niyo mpamvu ujya mu misa ya mbere ya mu gitondo iyo bita nibature uvuye kuraguza ku mupfumu. Nzahora mbivuga ko igihe cyose ntabwo batwigishe guhinduka. Niyo mpamvu umunyarwanda bigoye kugira ngo yizere Imana kwikora. Kubera iki? Imana yabwiwe n'imihango uburyo ayiyoborwamo irasa n'ubundi n'uburyo yakoragamo mu mihango yo kujya kubandwa, uburyo yaragabandwa, birakorwa kimwe. Ahubwo ikibazo ni uko kimwe gikorwa ku manywa, ikindi kigakorwa nijoro. Yego. Urakoze cyane ugeze aho twatangiriye havuga ngo none bitaniye he? Bitaniye hehe? Niba umuntu ashobora kujya mu irimbi akiyambaza imizimu y'iwabo, akiyambaza Imana tutigeze tumenya, akiyambaza za karanda, akiyambaza akagenda yambaza ibintu akagikuzimu ngo akazana amafaranga no mu rusengero, naho kugira ngo bubake kiliziya, kugira ngo batange umubiri wa Kristo, kugira ngo batange amaraso ya Kristo, hakaba hari izindi imbaraga zibiherekeje. None turibaza ngo bitaniye he? Aho rero niho warugeze. Ikibazo cya nyuma nifuzaga kukubaza, noneho tugasa nkaho turangije uyu munsi tukazagaruka. Mbashimira yuko cyangwa se mbashishikariza kuzongera gukurikira video ita y'ubutaha, niho tuzajya kumusura iwe mu rugo, noneho twinjire atubwire kuntu noneho ubu umuryango akimara kuvamo amasera byagenze bite, noneho yakira agakiza ate, ubu muryango we bimeze bite, anatugezeho n'ijambo ry'Imana. Ikibazo cya nyuma madamu wa pastor tugiye kumaza niki? None niki twakora kugira ngo abantu bamenye ukuri? Icyo twakora ni ukongera igihe kivugabutumwa abantu bakavuga ubutumwa, kuko abantu bari mu buyobe ni benshi. Yaba bavugabutumwa bankurikira, yaba bamenye ukuri ukeneye, kuko ngo nimumenye ukuri niko kuzaba batura. Ukeneye mbere yuko wowe ushobora kuba uri umukatolike utabyumva kimwe nanjye, byo ni uburenganzira bwawe, ariko ukeneye kuvuga ngo buriya nta n'izisakuza, nta gisakuza idafite impamvu. Ushobora kuvuga ngo niki gituma ibi bintu bireba bivugwa? Nuko ari ijambo ry'Imana rero rimanukwa, nuko hari ububyutse nzanye bwo kugira ngo uve mu mwijima ujye mu mucyo. Amen. Fata Bibiliya ntagatifu na itaniye na Bibiliya yera. Wisomere. Ubundi kera gusoma Bibiliya ntagatifu baje batubwira ko gusoma Bibiliya ari sakirirego, ari icyaha. Ukajya gusenga, ugiye gusabira umuntu wapfuye ngo umusabire misa, utanze amafaranga. Aya masengesho umuntu wapfuye uramusengera ngo azuke. Ugomba kumenya n'iki gituma, niba ntashobora kuba najya mu irimbi ngo nicareyo mvugeyo amasengesho. Niki gituma igituro cy'umuzungu, igituro cy'Umwisi Mutagatifu, byose ni kimwe, byose ni ibituro bivemo umenye ukuri, wegere ijambo, ujye mu ijambo ry'Imana, nubwo wisomere ijambo ry'Imana, wige gusenga watura ibyaha byawe, wihane. Numara gusenga watura ibyaha ukihana, ukamenya ko gusambana ari icyaha, ukamenya ko gutinganya ari icyaha, Imana ari icyaha, Imana yanga urunuka, ukamenya ko ibyo bagutegeka babikora kubw'impamvu zabo, kubw'inyungu zabo, ukamenya ko kunywa inzoga ari icyaha, ibyo byose ukabivamo, nawe ubwawe Imana izakubara mu ntore. Yego, ahantu hose ari umugeni wa Kristo, ariko iri jambo ndivuze kugira ngo ubwawe umenye ukuri. Umenye ukuri uve mu mwijima, nuva mu mwijima uzabona umucyo. Twese twari turiyo duhumye, ntabwo navuyeyo kubera ko nahise mba umupantekoti. Oya, nanabivuyemo mu mukristo katolike. Nyuma ngenda buhoro buhoro, kuko nanjye hari imyumvire nari mfite, ariko ngirwa umugisha, umucyo w'Imana uramvira, nigishwa ijambo ry'ukuri ndafata. Ariko uzi ko ufite ubutunzi ari bw'ijambo ry'Imana, ariko ukarikenana. Kurikenana n'iki? Nuko utazi ukuri, nuko utazi ikikugize, gutazi icyaguhindura. Ariko umunyantege nke wese
umunyantege nke wese ukubwira azabwira ngo ndasenga ubwo usengera nsenge muri gatuka ko ariko ni kiraro kikwemera ko ahantu hose ugomba kujya umuntu wese udafite idini nahabarizwa ariko ukeneye kwizera umwami Yesu ugahinduka ukakira ijambo ry'ukuri murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi comment zanyu ndazikunda kandi ko zirankomeza zikanyereka ibyo ndiho nkora kwa rukuri kuko ijambo yarabango yaje mube abe ntibamwakira rero ndabizi ko bimwe mutabyumva ariko rimwe na rimwe amwe n'umwuka wera Imana izafasha mu byakire murakoze cyane uvuze ijambo ryiza urangirijeho ngo hamwe n'umwuka wera ibintu bazagenda babimenya harabifuza kuba baguhamagara harabifuza kuba bakuvugisha ukabasengera uburi uri pastor pani harabifuza kuba bakugisha inama yuko babivamo watwemerera niba bitakugora watanga nimero zawe kuri kamera arabyemeye cyane kuba yatanga nimero ze kuri kamera ariko atarazitanga aramanza adushira imbere y'Imana none habone gutanga nimero reka nange nimero zanjye kuko nyuma y'ijambo ry'Imana no gusenga nta kindi gikurikiraho impamvu nange nimero zanjye mba ngira ngo ukuri kose ariko kuvugira kuri kamera ariko iyo muhamagaye mbasha kugusobanura neza kandi ukananyurwa rero nimero zanjye ni 0788631264 wanyandikira kuri WhatsApp wampamagara hose ndakwitaba 0788631264 reka dusenge Imana data mu izina rya Yesu ndagushimye kuri Imana ikomeye senge buri muntu wese ukurikiye icano kugira ngo umucyo umuvire abashe kumenya ukuri kumukure mu bibi kukurubukure mu bata bw'amategeko mwami Yesu cyakuzanye waje gukuraho amategeko waje gukomeza amategeko ko waje gukuraho imihango mwami Imana reka ubabere inzira y'umunezero yo guhunga ikibi yo guhunga Babiloni yo guhunga imikorere y'umwanzi Satani ahubwo itarakiza ahubwo ibarimbura mana ndasabye kugira ngo abo bumvise ubutumwa ubagendere kandi ubereke inkomezi zawe ubakomeze kubwo ubuntu bwawe kandi data witeke nyiringa mu bandike mu gitabo cy'ubugingo ubakure mu gitabo cyo kurimbuka ahubwo wabone umukiro uturuke wawe bisabye nize mu izina rya Yesu amen.